Pst Ntambabazi ndamubwira ati Pst ntwaye imodoka nziza ariko nta mafaranga afite. Sinzi ukuntu byaje turimo twiganira gutyo none tugeze imbere numva Ntambabazi arambwira ati nanjye nibutse ko hari igihe nabaga ntoya afite. Ariko Pst nubwo tuvuye kubwiriza rero kandi turi muri kuguma mu rugo hari umugisha Imana yampaye munanyoreje udufaranga kuva hanze arayama nimba yaributse ko nawe ari umugabo nanjye nkabo ndifite urugo nawe dufite abana nta kintu dufite turugaburira abana ko batise amafaranga maye pasiteri aravamo ibirayi aravamo ibyo kurya Ntambabazi arambwira ati oya reka njye no ku cyuma naritsigajeyo duke natwo nukureyo ari kugenda ukemura ikibazo ufite. Ndagushimiye Ntambabazi imbere ya kamera ndagushimiye uri umupasiteri uvuga njye nanga umuntu uvuga ibintu adakora rwose pe ndabyanga ariko wanyeretse agakiza muri covid uzi muri guma mu rugo icyo gihe n'amakara ntayo nari mfite ntuye mu gipangu cyiza ariko covid nyine yari yafunze ibintu byose ariko Ntambabazi arangaburira uwo munsi twarariye nejo turongeye turarya nejo turarya mbwira na pasiteri ndavuga ati muri covid aya mafaranga ubona ni Pst Ntambabazi niyo mpamvu ubona yagusohoje kuko naramubwiye ngo hari umupasiteri nazanye ariko yibutse imirimo y'Imana aratugaburira. Umugisha kandi niki hari ukubyara abana ntibapfe hari ukugira akazi gahoraho ibyawe bikarama no kugira umutekano mu bintu byawe. Umudamu umwe yavuganye n'undi simuvuga mu izina ati Imana yaguhaye imodoka we ati iki kimodoka umugore aramubwira ati imodoka yanjye urayishaka ati ni nziza rwose ati wakubwira ibinini birimo ati ngenda ntibigabanya puresha ibigabanya isukari urumva Amusteri ikonje iraryoha ntibakakubeshye ngo icyaha kirabeshye kiraryoha narayinywaga nkumva kabisa n'agacuko ku mutima kavuyeho washiramo kasere fayire ukumva noneho ubaye umuntu w'umugabo washiraho itabi noneho sigara ukumva urakomeye n'urumogi narunyoye. Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Murabona ko twicaranye rero n'abakozi b'Imana ntabwo ari bashyashya ku Iyobokamana TV kuko n'abantu dusanzwe dufatikanya mu ivuga butumwa. Reka tubasabira umugisha kuba bashyira itafari ryabo mu kubaka umurimo w'Imana maze tukabahamagara bakabasha kutwitaba. Imana ibaha umugisha cyane. Reka rero tubahereze ikaze ku Iyobokamana tuvuga ngo muraho neza kandi murakomeye. Turongeye tubahaye ikaze ku Iyobokamana TV. Murakoze cyane. Amakuru ndashima Imana cyane ko nongeye kugaruka ku Iyobokamana TV. Wow, natwe biradushimishije cyane. Tugiye kubana rero tuganira ku bintu bigiye bitandukanye cyane cyane tuba tubikura mu bintu tuba tubona abantu benshi bibaza cyangwa abantu benshi basa nabibagiye tugira ngo tubibutse. Niyo mpamvu rero tugiye kuganira cyane cyane turaganira tugendera muri angere cyangwa muri teme ivuga ijyanye nuko abantu bari bakwiye burya kutibagirwa. Hari ukuntu abantu bagenda ukabona baribagiwe ukabona bibagiwe aho Imana yabakuye ukabona bibagiwe imihigo bagiye bahigira Imana byose niyo angere turi buze kugenderamo. Mbere rero yuko dutangira kino kiganiro reka umwe muri mwebwe abanze adushyira imbere y'Imana kugira ngo tuyirarike ize kubana natwe muri iki kiganiro. Imana nyiri cyubahiro nyiri ubutware nyiri ubushobozi Imana y'imbaraga Imana ifite byose turagushimiye data turi imbere z'iyi kamera turi kumwe n'isi yose reka njye n'umushumba wanjye mwambyo tugiye kuvuga utuyobore umwuka wera tujye imbere muri byose kugira ngo umve ikiganiro zafashwe uturinde imbaraga z'abadayimoni zabo zikagera hose kugira ngo yaba kamera umunyamakuru natwe twubaka ubwami bwa nyaguhora ku ngoma twizeye inkunga mu izina rya Yesu urakoze amen. Muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kuganira nabandi. Murakoze cyane. Ngewe nitwa Pasteur Ntambabazi Jean Baptiste nkaba nkunda umurimo w'Imana. Amen. Murakoze. Murakoze nitwa Pst Ntambabazi&Diedone Imana duhana umugisha. Yego.
murumva rero ko tugiye kubana n'abashumba ngira ngo tudatinze rero kugira ngo tutaza kurya igihe kandi iyo topic iriho ibintu byinshi cyane mwatubwiraho muratubwira rero kuki abantu bibagirwa cyangwa bibagiwe bakibagirwa aho Imana yabakuye bakibagirwa biterwa n'iki kubona yuko abantu bari mu buhenebere bwo kwibagirwa nicyo tugiye kuganira reka icyaba ari cyo ngira ikibazo cya mbere wenda maze tubigenderemo murakoze cyane na mushumba naraza kuvuga ntabwo nakosora umunyamakuru kubera ko niyereka ufite ahubwo njye numva nakwibaza ngo ese yego kwakabaye impamvu yo gukora no gutakaza kuba imbere y'Imana yego gusubizwa kwa bamwe ko si bose yego byakabaye impamvu ituma batumurimo abandi bega bakigira bize dore ko hari ijambo ryadutse ngo niriwe muri rwinshi rero abantu atuye umugabo witwa rwinshi sinzi ahantu atuye yego nkavuga rero ntekereza ko yenda munyemereye ariko aba ariyo tugendera ese koko gusubizwa kuba narasenze Imana ikampa ikimpa cyose byakanteye gutakaza uwo narindi we n'icyo nareke imbere y'Imana yego reka murakoze cyane mushumba kutugororera teme neza tugenderamo nubundi nta hitandukaniye cyane niyo ariko nk'abashumba nyine nk'ababyeyi mugomba kudukira mu murongo kuko twe turi abanyamakuru nyine Imana ibaho umugisha impamvu itera kwibagirwayo byo byaba ari byinshi impamvu itera kwibagirwa ni nyinshi buryo kuko buriya impamvu itera kwibagirwa hari umuntu wibagizwa nuko ashatse kwibagirwa hari undi muntu yibagiza ubundi akiyibagiza kimwe nuko udashobora gufata umuntu wisindirije ntiwamukangura buriya byibagiza abantu byo ni byinshi wisindirije ntabwo wamukangura buriya ko yigonishije bishaka hari n'uwiyibagiza bishaka noneho kwibagirwa ashobora kuba impamvu runaka imirimo runaka ariko noneho twe twibaze ubwo turagira ngo tureke ko hari abantu baribagiwe rwose baranabireka yego baranabyibagirwa na covid irabishyiramo imbaraga zayo udupfukamunwa tuzaho abandi kujya mu rusengero birahagarara ariko nyamara nta rusengero no itagira gahunda yo gusenga abantu babura umwanya bitwaza ko batifata gukora ibintu baragenda burundu ariko hari abandi bantu twavuze kuri bamwe bavuga bati oya aho Imana yankuye ndahazi amen iby'Imana yankoreye ndabizi urwego ngezemo ndarose byose mbikesha iki Imana nta mpamvu yego ushobora kutabona umwanya mu itorero kubera akazi ufite ariko nibura ngahamagara ngo ese hari gahunda imeze gute urumva ko ujya umutima uracyahari hari n'undi utashaka no kubimenya utanabikeneye yanajya kuri YouTube yasanga hari ijambo ry'Imana agahita kwepa akishakira inkuru zisenya n'ibindi bintu akirirwa seka ku buryo usanga ko abantu bibagiwe rero by'ukuri ese koko tuza kumaza ikiganiro nagira ngo wenda tuza kubona n'ijambo twasomye tuza kurisoma kuko nibwira ko nge n'umushumba wanjye twicaye aha ntabwo turi bushingire ku bitekerezo byacu bwite gusa ahubwo turafatanya n'ijambo ry'Imana yego ntibyakagombye ubundi ntabwo byakagombye kuko niba narasengeye kuba ku ntebe runaka tutagira uwo tubangamira ushobora kuba narasenze ndi mu butayu ndi muri korari kuko twese ubu tuguhaye ubuhamya nanjye ubwanjye mbuguhaye aho Imana yankuye wakumirwa yego yuko nabanje kuririmba nambara ibirenge bisa yuko nanje kuririmba wakwiriza ubusa ukarara ubusa n'ubundi ugasanga byose ntiwamenya kwiriza ubusa no kutiriza ubusa ko n'ubundi nta byo kurya ugira Yesu muri murabyumva ibintu byose tugeze ubwo amafirigo rero birimo abandi bagezwe amafaranga bayabonye hari abantu bajyaga mu ivuga butumwa bakagenda n'ibirenge bisa njye nibuka hari umushumba mwubiza ubu ngubu muri Kigali aranzi nagiye kuvuga ubutumwa inkweto zinshikiraho shigaje ibirometero 20 ngenda n'ibirenge bisa ngiye kuvuga ubutumwa ariko uyu munsi wa none kubwira umutima ati ntabonye moto sinaza urumva dusa nkaho ubuzima butworohera tukibaza inzitane twanyuzemo yego ubwo no buhamya butongo uhaye bugaragurangije aho ngaho ariko ibaza aho utamenya niba wirije cyangwa utiyirije kubera iki urundi urava mu yitatu uyakomeze kubera iki ntacyo uri busange mu rugo n'ukwiyiririza ubusubundi ariko uyu munsi ibiryo bihari amafaranga hari n'urugero ngwaye kuri bamwe ugasanga umuntu ngo nta kanya mfite
urumva ako kantu yibagije aho yakuye kuko biri yaravuze ngo araza kubikomeza umushumba nagira ngo namara kugira nawe icyo bivuga kuri introduction yacu tuze kwifashisha ijambo yego ibyo niho bikomoka undi ati Imana n'umurugo ka mu mugabo kuri nzagukorera yamuhereza umuntu nasubire mu murimo ukibaza ngo ibisubizo Imana yaduhaye byakaduteye guhunga Imana cyangwa byakaduhaye kujya ku Mana nubwo umwanya waba muto ariko hari icyo umuntu akora yego ngira ngo umushumba wanjye nawe yagira ikintu yavuga murakoze cyane n'ukuri uburyo mutangiye yego hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umuntu yibagirwa icyambere ni ukudaha agaciro waguhaye kudaha agaciro waguhaye yego cyangwa kudaha agaciro wakugize uwo uriwe ariko mu by'ukuri tutagiye no mu by'Imana no mu muco nyarwanda ntabwo umuntu yari akwiye kwibagirwa uwamugiriye neza ntabwo wari ukwiye kwibagirwa uwakugabiye ntabwo wari ukwiye kwibagirwa umuntu wageze ahantu hasa gukura akagira ahandi ahantu heza agutereka kwibagirwa jewe nshobora kuvuga ngo ni umuco mubi n'Imana ntikunda abantu bibagirwa niyo mpamvu yagiye ivuga cyane ngo nimumara kurya mugahaga ntimuzibagirwe yego noneho rero ikibazo cyo kwibagirwa kirahari cyane kandi nkabona abantu bibagiwe batari bagera no ku rwego Imana ishaka kubagezamo ugasanga nibyo pastor yavugaga ugasanga wenda Imana igwaye imodoka imwe ariko wibagiwe ko wasabanaga nayo iminsi 3 mu cyumweru byibuze kera utarayibona wasabanaga n'iminsi 3 irayiguhaye gusabana nayo birakunaniye nibyo pastor yavuze hari nk'abagenzi banjye igihe kimwe twese tuganira kabwa atari kukwera ko twakoraga 3 waretse tugakora 3 kavuga ngo pastor ibyo Yesu yarabirangije nakora 3 hari igikombe cyane do ariko ndashaka mvuge ngo igikombe cyane do gihari hari Yesu wakiriye hari Yesu wasabanye nawe utagomba kwibagirwa hari ijambo wasomaga hari abantu basomaga ijambo ku munsi akarisoma 3 ku munsi agasoma ijambo 4 akagira ijambo ry'umunsi agendana ariko uyu munsi ubonane kubera ka promotion ko mu kazi Imana yamuhaye ku ntebe runaka cyangwa ku rwego runaka Imana imugejeje gusoma Bibiliya bimaze kumutera ubuti iyo bimubwiye arakubwira atakuna akantu koroshye ubusushatse kuvuga iki erega ndayizi ibyo uvuga byose narabisomye kubera kwibagirwa rero bigatuma abantu bamenyera cyane ibintu by'Imana kandi iyo wibagiwe cyane ukirengagiza cyane aho Imana yagukuye n'imbaraga zakugejeje aho ngaho Imana irongera ikabikwaka Pst Ntambabazi araza kubitubwira neza uburyo y'umuntu yibagiwe nk'ubujoweri kanze nkubwire uyu munsi urabyuka mu gitondo kadukoresha ikiganiro uramutse ukize ukibagirwa ko hari ibiganiro wacisha kuyoboka Mana TV kamera wayibura yego n'inkweto yo kwambara wayibura kuko wa wundi wibagiwe nawe agera hakakwaka bya bindi njya nkunda kubwira abantu ngo ikintu wabonye ugikwiye mu gusenga ugikwiye ku mavi ongera ukirindisha amavi no kukirindisha amasengesho icyo wakuye mu masengesho kirasabwa ngo wongere ukirindisha amavi nutakirindisha amavi kizagutoroka asa Imana ishobora kwaka umuntu ibintu koko yari yamuhaye birashoboka cyane ko yabikwaka okay murakomeza muracyafite ijambo iyo uriye ugahaga ukadamara ukibagirwa umuremyi wawe Imana ishobora kubikwaka hari abantu tuzi bari bafite imyanya mu rwego runaka ariko kubwo kwibagirwa reka dufate Nebukadinezari Imana iramuzamuye arariye arahaga arangije aravuga ati Babuloni yanjye niyubakiye Bibiri tubwira ko hari Imana yamunyaze icyo cyubahiro imujyana kurisha nk'inyamaswa mu ishyamba niko bimeze ariko Bibiri avuga ngo agaruye ubwenge ngo Imana irongerera mukubira vuga ngo Imana ntagikeneye ko twibagirwa nimba warabwiye Imana ngo Mana numpereza umugabo nzamufata neza mufate neza nimba warabwiye Imana ngo Mana numpereza umudamu nzamufata neza Imana ikeneye ko mufata neza kenshi rero n'abantu tujya gusenga tukajya imbere y'Imana tukavuga amagambo menshi tukajya no ku rwego twibagirwa ibyo twabwiye Imana kandi bigira ingaruka reka Pst Ntambabazi akomeze nawe ikiganiro ngo kiryoha gisangiwe niko bimeze nagira ngo twifashe ijambo arakoze avuze ibintu bikomeye yego ubundi ibintu wakuye ahantu birindisha icyatumye bikuraho hantu ni ibintu byaravuye ku Mana nacyo Paulo yabwiye Timoteyo aramubwira ngo ikibitsanyo wahawe yego kirindisha umwuka wera yego
ko byazanywe n'umwuka n'ubune nibyo kurindwa n'umwuka wera. Niba umwanya wawe warawuhawe nuko wajyanye ituro bakawuguha, ubwo uzahora utura mpaka uruhara rurwari. Niba baraguhaye ikintu kuko hari ikiguzi batanze, ubwo uzahora ucunga na cya kiguzi. Ariko niba byaravuye ku Mana, byavuye ku Mana wasenze, byavuye ku Mana wavuganye nayo, twese turabizi uko Imana ivuga, kuko nukuri nta wakoreye Imana ngo yikorere amaboko, nta n'umuntu ubashye Imana ngo imusezerere amaramasa. Naho tugeze uyu munsi, naho abenshi bageze, nuko hari ijambo ry'Imana bumvise bavuganye nayo. Turabazi bacuruje amagi, uyu munsi afite amazu muri Kigali. Turabazi abantu barabakeneye, uyu munsi bameze neza. Turazi uburyo abantu babaye, ariko ibyo byose babikuye muri ya masengesho y'itatu. None bya bintu wakuye mu masengesho ntabwo birindishije iki? Amasengesho no gukiranuka. Wiyibagije uwabiguhaye. Rero ibisubizo nibyo tugeraho, byahubwo byakabaye imbaraga zidutera gukorera Imana. Kabone nubwo umwanya waba muke kubera inshingano, ariko ntago umwanya waba muke ko babona wo gusoma se WhatsApp, ko bawubona, ko babona umwanya wo kujya ku bindi bintu runaka. Icyo nakundiye Imana mushumba, ntabwo idusaba igihe kinini. Hari umugabo umwe njya nkunda mu buzima, ntabwo namuvuga mu izina, ni umukire pe, ariko aho yavuye niho hari habi. Nkubwiye uburyo yakize waseka niba babyivugira. Ariko nubwo ajya kurangura mu mahanga, niyo ariko batese ese muri korali byagenze bite? Sifite umwanya wo kurepeta, ariko korali mwarepese ese bimeze bite? Ubwitangiye bumeze bite? Mbega ugasanga nubwo adahari, ariko umutima we uri mu murimo w'iki? W'Imana. Yagiye mu ndege, yagiye mu kazi, ariko arakibuka umurimo w'iki? W'Imana. Nk'uko umugabo mu rugo yagiye kure atabura gutelefona mu rugo ngo mada abana biriwe bate, mumeze mute? By'ukuri ugasanga nubwo ari muri misere ko arabyibutse. Kubera iki uwo muntu azi neza ko mu gisekuru cyase ayo mafaranga ntayo batunze. Azi neza ko ibyo afite bitavuye mu bwenge, kuko ntabwo afite, ntabwo ari amashuri yize, ahubwo ni umugambi w'Imana mwiza waje ku buzima bwe. Rero icyo twahawe n'Imana mushumba, avuze ijambo ryiza mushumba. Cyewe kera mba nzi ko abantu bose bakunda ako kabose, nzi ko banywa ako kabose, niko mbizi nakazakamugure ko kuko twagombye kukirindisha. Icyo wahawe n'abantu ubwo uzagumana n'abantu. Icyo wahawe n'Imana ugumane n'Imana. Noneho rero ibi bintu muri kamere y'abantu nk'uko umushumba bivuze, tugira ikintu cyo kwibagirwa no kwirengagiza. Turebye ijambo ry'Imana, kubera ko Joel ntabwo twavuga ibitekerezo, tugiye gushingira ku ijambo ry'Imana. Nibyo nta kibazo. Ngo Bibiliya Gutegeka kwa 2 ibice 8 umurongo w'icumi umurongo wa 12 avuga ngo Imana yari mwibwira Abisiraheli. Icyo gihe nuko Imana yavugiye muri Mose, hari yararema ibundi Gutegeka kwa 2 ni igitabo bundi abantu bita ngo ni cy'urubyiruko. Gutegeka kwa 2. Mpamvu bayita Gutegeka kwa 2 cyangwa ivugurura amategeko, kwari kugira ngo baganirize urubyiruko rutigeze rubona intambara, rutaza amateka yo mu Egiputa, rutaza amateka y'inyanja itukura, rutaza amateka yo mu butayu, rutamenye ibyahabaye cyane ko biravuze ngo ufite imyaka ushagije imyaka 20 mukuru nta numwe uzasohoka. Rero icyo gihe Gutegeka kwa 2 ni Mose wicaje urubyiruko, ahubwo ati mwabana mwe ibintu mwabayemo ntimwari mubizi. Aho ababwije mu bice 8, kuko bari kugenda batazi Farawo, batazi uburetwa, batazi iki, kurya nk'abana bacu tutunguye umunsi wa none. Aragenda mu modoka agiye ku ishuri, aratwara gurude, aratwaramo ikintu cyiza, mbega abana bagenda bamenye. Ariko twebwe abakera twajya kwiga n'ibirenge cyane, murabyibuka? Ibirenge uvuye kuvoma wikoreye kibindi, abandi bicuma, abandi bavuye kwahura ingurube. Tujye tuyo mateka ya kera. Icyo gihe ibyo ugezeho ntibyakwibagiza ibishingo yamanukanaga mu kabande ugiye gutera imigozi mbere yo kujya ku ishuri. Urumva abana bacu bo ntabwo bazi inzira twanyuzemo zaturuhije no kwivamo byamworohera. Rero Mose yegeranya urubyiruko, ahabwa ati bana si uko bimeze, arabaganiza banagira ngo bana abantu nabyungukiremo. Muri Gutegeka kwa 2 ni iki? Ni ukongera gusubiramo ibyavuzwe mu gitabo cyo kuva
Abalewi no kubara byose abikusanyiriza hamwe kugira ngo urubyiruko ruhabwe impamba izatuma batura mu gihugu cy'isezerano. Arahabwira ati ahangaha Imana igumisha amen, nawe urafashijwe se. Arahabwira tumva uzarya uhage. Icyo kintu Imana yarakivuze. Biri hehe wenda nahasomye kare nahavuze yuko ari ugutegeka kwa kabiri ibice 8 umurongo w'10 n'umurongo wa 12. Arahabwira ngo uzarya uhage, uzashima Uwiteka Imana yawe igihugu cyiza yaguhaye. Umurongo wa 11, wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe ngo utitondere ibyo yategetse n'amateka yawe n'amategeko yayo ngo utegeke uyu munsi. Numara kurya ugahaga ukamara kubaka amazu meza ukayabamo. Urumva Imana yavuze ngo nibamara kurya kunywa guhaga tuvuye mu mazu y'ibyondo turi mu makaro tutakicara kuri toilette bita ngo ni demarage hamwe umuntu asutama, ahubwo wicara kuri imwe bicaraho bakagira kwa kundi bakaruhuka. Dore ko toilette z'abazungu bita ngo ni resting room. Sa toilette z'abantu bicaramo ahita ngo ni mu cyumba cyo kuruhukiramo. Izindi zo ni kuri demarage umuntu asutama akarwara impfundiko. Nimumara kurya amafiriti umaze kwicara mu makaro mucana iki mukora ku rukuta amatara kaka, nje ndabivuga ntaciye ku ruhande. Abantu Imana bakura ku biziranyenzi. Ubundi mu matoilette yo mu cyaro usanga hari ibipapuro bishaje by'isima, ibiziranyenzi irabihanaguzaga. None uyu munsi bakoresha papier hygienique ihenda y'umweru. Ariko umuntu yamara gukora ibyo Imana igahindura indyo, igahindura imvugo, ikakuvanaho waruri, ikaguha imodoka, ikaguha ubuzima, ugasa neza, ukava ku isosi itariyo. Uyu munsi birungura rundamo tungurusumu poivre n'ibindi ntaramenya bizaduka. Ariko umuntu yamara kubirya loremanda sida avuga ati uzarya uhage, wishimira igihugu Imana iguhaye. Kandi numara gushima ukabona mu mazu meza ukayaturamo ntuzibagirwe Uwiteka. Urumva ko Imana yari izi ko muri kamere y'abantu tugira ikintu kwiyibagiza no kwibagirwa no kwirengagiza no kudaha agaciro aho byakomotse. Abanyarwanda baciye umugani nubwo biri twemerera ngo urebye nyina ashaje avuga ko inka bamukoye zapfuye ubusa. Urebye nyina ashaje nuvuga ngo yarebye mukecuru ntiyibuka ko yari umukobwa, ntiyibuka aho yavuye. Muri makero muri kamere Imana avuga ngo nugera mu gihugu ukakibamo, yabwiraga urubyiruko rwo rutari ruzi intambara. Uruka ko bura nubwo takomeje ku ntambara burya hari n'amoko 5 Imana yanze gukuramo. Isiga nk'amoko 5 kugira ngo ajye yigisha abantu ko barwana intambara. Niyo mpamvu umushumba yabivuze, iyo urangaye nturinde icyo Imana yaguhaye hari amahanga agomba kubikunyaga, hari dayimoni ubihiga, noneho bigatuma guteza umuraba. Kuko abantu benshi bakunze ingeso, umushumba ngiye kuyivuga naza gukomezaho, ingeso yo gusenga ariko bari mu bigeragezo. Nta muntu ushobora gupanga yibira Imana. Ndakugaba ngo munimara kurya uzashima Imana. Twebwe uyu munsi ukubiswe ni ujya mu butayu, wabuze amafaranga y'inzu ni ujya mu butayu, uwo bavuze ni ujya mu butayu, ushonje ni ujya mu butayu, uwaburaye ni ujya mu butayu, banko yagiye gutera cyamara ni ujya mu bunyo gusenga. Nuvuga ngo uzasanga burya amasengesho tuyagira nk'intwaro yo kwitabaza twagowe. Ariko abapanga abahankurikira banyumva, upanga yibiri yo gushima Imana ko yaguze imodoka turaho nibereye. Ahubwo ipine nipfumuka, imisoro yazamutse, abana barwaye, nibwo ashaka umuhanuzi ati mu ndebe ruzi kureba Imana itabare. Akabahuye n'umuntu uzi gupfunyika neza ati ndabibonye ati abadayimoni bapfumuye amapine. Ariko bapfumuwe ni hahandi yabeshya abantu ngo nyirukanira inyatsi, kandi niwe nyatsi ya mbere kuko ibyo yakuye ku mavi ntiyabirindishije amavi. Lemanda ibyo yakuye ku Mana ntiyabirindishije Imana. Harimo ubutumwa bukomeye. Yerekame n'umushumba nabakomeza ariko urumva ikintu iyo bivuze neza Imana imuha umugisha. Nuvuga ngo icyo gihe uzasaba n'uvuga ngo kugenda mu nsengere ko ndacuruza ngahomba simbyumva sinzi iki. Kavuga ati ntago bizi kubera iki ibyo yakuye mu Mana tujye twemeranywa. Abenshi ibyo tugezeho simiragiye abada. Reka ni benediction divine, ni umugisha twahawe n'Imana. Yesu umwami ubyaye abana 5 ntawe uje afite mu bumuga.
ubu abana 9 nta urajya ku muhanda ngasabiriza si 8 data yasize cyane ko mu leta y'u Rwanda ubu nta 8 ugitangwa ahubwo ni umugisha wakomotse ku mavi ni umugisha wakomotse ku ijwi ry'Imana rero umuntu yamara kubigeramo yamara kurya haruza bwati giye umugati wo muri quartier ntimunzanire nibanga atabonye umugati waho ntarivuge kubera ko ntabwo tubamamariza ntabwo badutumye ya migati ntabwo bayikeneye ageze ku rwego atashaka kugurira inyama aho abandi bazigurira ibyo byose rero n'imyanya myiza na position nziza no mu bushumba tuzamuka mu ntera byakabaye impamvu yo kongera kutwegereza Imana ese bagenzi bacu Daniel ko yabaye wa kabiri akaba umutware ko atahagaritse gusenga yego ntabwo yabihagaritse yarakomeje ararinda cyane rero Imana bamugisha umushumba nawe yakomeza yego Pastor urakoze cyane wenda reka nse nkaho mvuga ku bakozi b'Imana natwe turimo iyo dusomye Zaburi ya 73 n'umurongo wa 28 Dawudi yaravuze ngo kubwanjye kwegera Imana niko kwabaye kwiza Dawudi ari mu bami batagize kwirengagiza Imana ikintu cyose yarafite kubera gukunda Imana kutirengagiza Imana yumvaga ko icyambere yagira cyose kigomba kuba icy'Imana icyakabiri wenda kikaza cye cyangwa icyagatatu bikaza ari ibyo iyo umuntu yirengagije Imana ahura n'akaga njya nkunda Ana nawe ari mu bantu bagiye imbere y'Imana gusaba ariko akomeza kuzirikana akomeza kugira umutima uzirikana igisubizo ahazagikura ntiyakimuhaye mwibuke Imana imaze kumuhereza umwana Samweli ntago yagiye ngo aheriyo yarongeye aragaruka hahandi ishiro mu rusengero agaruka imbere ya pasiteri aravuga ngo ninjye wa undi wazaga ndira ni nanjye wongeye kugaruka nje kwereka Imana ishimwe ry'umwana yampaye uyu munsi turibagirwa kandi kwibagirwa nibyo bizana za ngorane pastor hari abantu batamenya ko kwibagirwa bizana izindi ngaruka hari nibyo abantu zibazasengera bitazakurwaho kubera ko wagomeye Imana waribagiwe ngewe ni pastor twaze tuganira njya gusaba Imana y'ubuhanuzi uzabirebera kuri kamera sinjya nkunda guhanura cyane kiretse iyo byaje ariko buriya nayisabye mu bihe bigoye nayisabye mu bihe pastor wanjye ntiyerekwaga mu rusengero harimo abahanuzi barigize akara kajya yerekwa wenda nkoresha iryo jambo baribagiwe icyo Imana bahereye Imana ubundi Imana duha impano kugira ngo dufashanye duhugurane urimo kubyumva ariko abandi bo barazifata ati nimba utampaye singusengera nimba utakoze gutya ndasohoka mu rusengero pastor nimba atadukoreye iki ngiki ntago tuzongera guhanura ngira Imana ngo Mana nuramukumaye impano yo guhanura nzakora bitandukanye n'ibyaba ngaba mbona mu rusengero ubu rero nta muntu nabwira ngo mbere yuko ngusengera ngo urame ituro cyangwa urame igitambo ni byiza gutanga ituro ni byiza gutanga igitambo ko bigira umwanya wabyo ariko si ikiguzi guhanura yego kuko ndazirikana icyo nayisabiye njya kuyisaba hari iki njya kuyisaba niriye sezerano nagiranye n'Imana hari umumama nzi Imana yamuhaye umwana isa repetition yagera ari umuririmbyi kabati sindajya kuririmba ibyuma bidasakuriza umwana wanjye uzi ko byazanye ingaruka wa mwana aza gupfa ajya imbere y'Imana ati mwami uratanga ukisubiza ngo biruta no kutari kumuma ariko we ntiyashatse kureba ko yirengagije iki Imana niyo mpamvu navuze ngo icyo wabonye ugikuye ku mavi biragusaba kukomeza gusenga nimba Imana yaraguhaye akazi ko muri ofisi runaka ikaguha kubera ko wasenze ukarimo senga nimba Imana yaraguhaye igishoro ukajya muri business gucuruza wiha business umwanya muremure cyane ngo wibagirwe icyatumye Imana yigura uyu munsi abantu bagifite ibihombo muri business abandi bareberukana mu kazi abandi nababona promotion kubera ko birengagije inzira baboneyemo cya gitangaza njya nkunda kubwira abantu ngo nimba Imana iguhaye umugabo wapfukamye ongera umurindisha amavi najya muri kabari wijya gutanga amatangazo umugabo yasinze ubwira abahisi n'abagenzi barabazakombira ubusa ntacyo bazaguha aho wamubone nimba ari mu masengesho ongera ubwira Imana usubire ubwira Imana ngo Mana umugabo wanjye ntago birimo bigenda neza hari agakungu yagiyemo ariko namuboneye imbere yawe ongera umugarure kuko wamuboneye masengesho n'ubundi Imana izamugarura niko bimeze
n'akazi ni gutyo n'umuhamagaro ni gutyo. Yego. Usanga abantu benshi birukanka babwira bene se, ni byiza kubwira mwene se ikibazo wahuye nacyo, ariko njye ndashaka kubwire ngo banze Imana. Nimba umwana akunaniye, ibuka ko wapfukamye ukaraguka ukamusaba Imana. Imana izamuhindura, Imana izamuha agakiza. Nimba mu muryango batakwemera, hari Imana yemeye kuvukira muri uwo muryango, hagaciro wikwirengagiza Imana yatumye uvukira aho ngaho, hagaciro ko gupfukama no kubwira Imana. Yego. Imana izahindura. Yego. Abantu rero benshi bibagirwa aho bavuganiye n'Imana, bibagirwa aho bavuganiye n'Imana. Sinshobora kwibagirwa iwacu Gisenyi kuko niho Imana yavuganiye nanjye. Hari igihe birimba ngacamo nkajyayo, nagiye mu bindi bintu ngiye gusenga, niho navuganiye n'Imana. N'ikingo ndayibwira ngo mwami niho navuganye nawe. Njye ntago ni intambara z'umuntu ngo umuntu yavuze, umuntu yarwanyije, oya njyewe ndebiyo navuganye nayo. Hayibaza ngo mwami niho ngabiye umurimo, ese igihe cyaba kirangiye cyo gukorera ahangaha, ese ibi bintu mbyitwaremo gute? Mu ntambara ducamo, mu ngorane dufite, Imana ikeneye ko tuyishaka. Dawidi niyo mpamvu yavuze ngo ku bwanjye kwegera Imana niko kwabaye kwiza kuri njye. Imana ikeneye ko duhora twibuka ineza yayo. Imana ikeneye ko duhora twibuka urukundo rwayo. N'ipantaro wabonye kubera gusenga, nudapfukama ngo usenge, ukibagirwa ko Imana yayiguhereye ipantaro ku mavi, ndagira nkubwire ngo izatoboka nta yindi uzabona. Niyo mpamvu navuze ngo icyo wabonye biciye ku mavi biragusaba ngo wongere ukirindishe iki amavi. Kubera kwibagirwa Imana, iyo umuntu yibagirwa Imana, ahari amasengesho hajya amagambo menshi. Yego. Ahari amasengesho hajya kamere. Usanga umuntu ni umukozi w'Imana ariko kamere iramwuzuye. Imwuzuye kubera iki? Ahari umwuka wera yaribagiwe, yibagirwa ko yakoraga 3 akicaginga, yibagirwa ko yakoraga 7 akicaginga. Uyu munsi ashiraho ibiryo. Sinababwiye uburyo hari umuntu wambwiye ngo ntago yakongera gusenga ngo Imana yazanye nido. Njyewe ni dihari ndayisiga. Kuko Imana namenye ifite agaciro kuruta nido. Kandi niba shaka gutera imbere, shaka no gukora ibintu bikomeye, birasaba ko ntibagirwa ya indi yabanye nanjye muri cyagiye. Hari n'abantu bahora n'intambara bakibagirwa Imana yigeze ibarwanirira. Umuntu akibagirwa ko ari Imana yigeze imurwanira, ugasanga umuntu umukristo ariko ageze ku rwego yirwanirira, arafata ibyemeza atabajije Imana. Nyamara mbere buri kintu cyose yakoraga yajyaga kugisha Imana iki inama. Niyo mpamvu uhura n'umuntu, ugahora n'umuntu waguye, ugahora n'umuntu watakaje ubusabane n'Imana, uramugisha inama, arakugira iyihe nama atari kugicanira. Ndashaka mbwira abantu bakurikiye iyobokamana, nitukibagirwe aho twavuganiye n'Imana. Nimba waravuganye n'Imana iguha umugabo, ongera upfuka musenge igihe byakoranye, Imana izamuhindura. Kurema ndatekereza ko ari cyo gikomeye kuruta guhindura. Nimba Imana yaraguhaye akazi, kubona mu kazi harimo intambara, izi ntambara nzirwane gute? Ibibazo ndimo ndeba imbere yanjye mbyitwaremo gute? Nimba utibagiwe Imana, Imana izaguhapura yuko ugomba kurwana urugamba. Iyo tumye urwana urwa mbere ukarutsinda, n'urwa kabiri nuyibuka ko ariyo yahagaranye nawe, niwibuka ko ariyo yakurwaniriye, nibuka ko ariyo yakuvuganiye, n'ibyo bindi bihari byose Imana izabirwana, bizarangira. Intandaro abantu turi mu buzima butagira icyerekezo, tuba muri va evie, tugenda tugaruka, tubyina muzunga, nuko twibagiye ko ari Imana yaduhaye ubuzima. Nuko twibagiye ko ari Imana yaduhaye akazi, nuko twibagiye ko ari Imana yaduhaye abana. Irega hari n'abantu Joel nuko ari kuri kamera, ubona umuntu yaribagiwe neza Imana, yarasengaga iminota 30 ari imbere y'Imana aramya ahimbaza, ariko uyu munsi yaribagiwe. Arajya gusenga, mwami Yesu ndagushimiye kuri Imana yandinze, ataharya naringeze hehe no mwisengesho. Kandi imbere yarasengaga akarasa ku ntego. Mbere yarizeraga, kandi ibyo yizereye Imana ikabisohoza. Ariko kubera ubwinshi bw'ibibazo, ubwinshi bw'intambara, ubwinshi wenda bw'amagambo bagiye bacamo, bibagiwe ko ari Imana yagiye bavuganira. Nje guhereza pastor akomeze, ariko nkubwire ngo komeza wibuke iyo wavuganye nayo. Reka wenda pastor akomereze kuri iki kibazo. Ni izihe ngaruka ziva mu gusubizwa maze warangiza ukibagirwa? Arakoze cyane umushumba wanjye, arakoze nawe urakoze kumbaza ikibazo. Cyane cyane tubonye ko si ngombwa
ko umuntu agushwa n'ibisubizo ahubwo gusubizwa kakamubereye impamvu yo kwegera Imana. Yego. Kuko ibyo akura ku Mana ntibyashize. Mbere yuko ngusubiza njya nkunda umugabo witwa Dawidi. Dawidi mu bantu njya ntekereza. Nibuka ijambo rimwe ngo bavuye gucyura isanduku y'Uwiteka. Bayikuye kwa Budodomu. Ngo umwami aratamba umwenda uvaho. Umugore ntiyajyanye nabo ngo yari nkamurungurukira mu idirishya. Umwenda utakaye nyine rawo utewe birumvikana. Ngo ariko ngagere mu nzu umugore ukuntu yamubwiye ati yewe ati umwami w'Abisirayeli yakabaye umupfapfu uyu munsi ngo ubona imbere ujya kwitamura imbere y'abatindi n'abari abantu bose. Dawidi amubwira ijambo rikomeye ngo niyerekaga Imana. Amen. Yandutije so na nyoko ikanyicaza ku ntebe. Amen. Ibya rubanda n'abaturage sinabirebaga. Urumva aha ni amagambo kuba ari umwami we ngo yaramanutse ngo ubona iyo ugenda ukabyina n'abaminisitiri ukabyina n'abantu bakomeye ujya muri bari abaturage ko ari ukiteragura hejuru. Ambwa ati nabyiniraga Imana. Urumva ko yibutse neza aho Imana yabikuye. Noneho rero navuga ngo bigira ingaruka. Bigira ingaruka nyinshi. Ubundi ibintu Imana iduha biri kondisiyone cyangwa bifite tugitengukira bifite amahame amabwiriza. Kuko wabibonye wasenze. Niba rero Imana iguhaye ya ntebe kuko burya reka twivugire ku ntebe ntituzivuga ni nyinshi ziratandukanye. Hari intebe ya perezida wa korari, hari intebe ya perezida w'abanyonzi, ntagire utwumva. Hari intebe zindi zitandukanye z'ubushumba. Hari urwego Imana iba yaragushyizeho kandi koko twemeranywe. Iyo imaze kuguha agaciro ngo wicare ku ntebe wicare ku ijambo rifite imbaraga wagombye kumenya iyahakwicaje. Kandi tw'Abakristo ntabwo tuhajya gusa gushyira mu bikorwa inshingano baduhaye, ahubwo tujya no kuherera imbuto zo kwerekana uko Kristo akora bitandukanye n'abapagani. Malgré ibyo abapagani bakora n'Abakristo bikora kuri ya ntebe. Niba rero ya ntebe yarakwimitse kugira Imana guha akazi wicara umenye Imana kuko buryo iyo dusenga turakizwa, iyo twirinda turakizwa, iyo tuba mu murimo turakizwa. Wibuke ijambo Imana yavuze irivugiye muri Habakuki ngo nzahagarara ku munara aho ndindira. Abandi ngo naho ndindirira, ntabwo ariko byanditse muri aho ndindira, naho ndindira. Nzahagarara ku munara aho ndindira, aho nicaye ngo nzategereza icyo nzumva. Muri make azaguma ku murimo akomeze yumva Imana. Nubwo leta yantumye, nubwo itorero ryantumye, nubwo akazi kantumye, nubwo ubucuruzi bwantumye, ariko aho naho ndi nzaguma kumva ijwi ry'iki ry'Imana. N'iki Imana izambwira nicyo nayiganyiye. Amen. Urimo urabyumva? Ndi kubyumva. Amagambo meza akunda bamaze vuga ngo ariko ngo umuntu nka Moridekayi twamukorera iki? Yaramubwiye ati hari umuntu wanyubashye tumukorera iki? Hamani yishyira hejuru avuga ibintu yashaka byose ntago ndi ubitindeho. Ibyo yashaka bamukorera. We yarazi neza kari we bazabikorera. Ari bagiye kubikora kumva ari we wubashywe. Ariko mubwira ikintu gikomeye nakunze. Ntabwo uyu mwami yarazi iby'Imana cyane. Yaramubwiye ngo fata ibyo uvuze byose. Hatagizemo na kimwe kiburamo. Mushumba komeza ufashe ngo ubimusangishe ku irembo. Akantu ntago muri bukumve ko ushaka kumva. Amwe ngo ubimusangishe hehe ku irembo. Kuki umwami atamubwiye ngo muzane tubimwambikira ahangaha? Kuki yavuze ko bimusanga ku irembo? Kuki musanze aho ngaho? Nuko ariho yasuzuguriwe, niho yakubitiwe, niho yategereje Imana. Nuvuga ngo byamusanze aho yarari. Imana ishimwe. Amen. Ngo banamugaruye ntiyagarutse ibwami, bongeye bamusubiza ku irembo. Ariko urabaza ngo uko yarahara atarambara umwenda w'umwami nuko yahaje wambaye byarahuye. Rero mushumba ndafashijwe. Nuko ari ikiganiro. Niba Imana iguhaye Benz si yo gutwara nk'abantu batubaha Imana, bahera ifite ariko babitekera bakosore. Nuvuga ngo ibyo duhabwa n'ibyo dufite tugomba kubyubahisha Imana bigakorana Imana. Rero ingaruka zizamo nta zindi ni amagambo atatu. Icyambere irabikwambura. Ni nako yabwiye umugabo umwe witwa Eri n'abahungu b'abatambyi. Irababwira ngo nari naravuze ko mwe n'ab'inzu ya so
nzabagira abatambyi mugahora munkorera ariko ntibikabeho yuko nubaha abansuzugura azasuzugurwa ngiye kuzabirukana ku butambyi uzasigara azasaba agatsima umuturanyi. Urumva uko bimeze nari naravuze biramunyaze kabisa. Banyazwe niki nuko barabuje abantu gutamba, abantu bacika mu rusengero, abantu uvuga ngo iyo barasubijwe baribagirwa umuntu yaza gutamba ngo baduhe inyama turye, mbega bakoraga ibintu bitari byiza. Noneho kubera ko batarinze ya ntebe, ubundi iyo utarindishije icyo Imana yaguhaye, iyo udahagaze ku bisiza Imana yaguhaye, Satani aba yakubonye. Harabinyazwe. Wibuke neza yuko nubwo bajya basobanura kuvuga ariko ngo ntibarangiye, ubundi witwa Abiyatari wabumuzi yakugendanye na Dawidi, musi bicaga abahanuzi bose ntiyapfuyemo. Ariko wibuke neza ko Dawidi ajya gupfa yaravuze, Abiyatari yaramubwiye ntuze Salomo, aramubwira ngo mba nkwishe, ariko kuko waruhanye na data sinyikwishe, sohoka mu butambyi jya guhinga. Nuko Imana yasoje isezerano, bene Eli bose bacika ku butambyi buherebwa witwa Samweli. Rero iyo utarinze intebe urayinyagwa. Iyo utarinze ahantu basakuza ngo tuvuga amaturo, ngo tuvuga ibya 10 bakarakara, reka icya 10 kizana umugisha, ntabwo kizana amafaranga. Kandi abantu ntibakishuke, umugisha si amafaranga. Umugisha ni ibintu byinshi, kutarwaza, hari urugo ruhoramo indwara wagira ngo barubibyemo, ati ni mu nsengero, ariko hari impamvu. Ruriya nta mugisha wari ufite buriya. Kurwaragurika nta mugisha uri muri. Oya nukuri. Kwa muganga ibinini, hazi ko hari urugo ugeramo ukagira ngo afite farumasi. Utunini, utwo guhumeka, utwo mu mazuru, ibindi. Ugasanga akabati ke aho kuba karimo ibitabo, karimo imitondeko y'ibinini. Banyumve neza, bamenye Imana, ntibazi no gukoreshereza Imana bwa butonzi bwabo, kuko uko bimye tumenye ibintu. Yavuze ngo umunsi wa none igihugu cya Isiraheli kiraturusha umusaruro, kandi gituye mu butayu. Bazi icyo bita gutanga icya 10 cy'imyaka. Icya 10 ntabwo bashobora ngo kizana amafaranga. Wapi uwo muntu ndamukunda muhakaniye. Icya 10 kizana umugisha. Umugisha kandi niki? Hari ukubyara abana ntibapfe, hari ukugira akazi gahoraho, ibyawe bikarama, no kugira umutekano mu bintu byawe. Umudamu umwe yavuganye n'undi, simuvuga mu izina, ati Imana yaraguhaye imodoka we, ati iki kimodoka wacu. Umugore aramubwira ati imodoka yanjye urayishaka? Ati ni nziza rwose. Ati wakubwira ibinini birimo, ati ngenda ntibigabanya puresha, ibigabanya isukari. Urumva afite umugisha uri nk'amarira, ariko umugisha Imana itanga, haleluya, nta mubabaro yongeraho. So nukuvuga ngo ibyo twahawe n'Imana, iyo tubindishije Imana nta mubabaro uzamo. Sinzi niba ngushubije uko washize ndanyuzwe. Irakunyaga pe. Uzi neza ko nubwo waba warahaye n'imyanya na leta, hari igihe leta yicara ikawugushikuza nawe uti manuka cyane, kubera ko ibyo duhabwa byose, nubwo ari leta yabidesida, nubwo ari itorero ryabidesida, tubihabwa ari uko Imana itanze uburenganzira. Rero niba ya ntebe wicayeho, bwa bushumba wicayeho, rya torero wicayeho, utabasha kubikoreraho ibyo gukiranuka, kubahisha Imana no kurinda icyo yavuze, irabikwambura, kuko inyuma y'umuntu hari undi. Kandi iyo utazamuye ibendera ry'Imana, uba wazamuye irya Satani, kandi Imana ntizigera yemera ko amabendera ya Satani azamuka. Gira abantu ko intebe ufite, hari undi muntu uri muyisengera. Hari undi muntu uri muyisengera, kugira ngo Vashti ave mu rugo byatewe nuko yibagiwe. Yibagirwa ahari, yibagirwa n'amategeko ahagenga, yibagirwa n'uwamugize aribagirwa itegeko rimukoraho. Ubundi abantu benshi bakorwaho n'ikintu cyitwa amategeko. Buri kintu cyose rero dufite cyangwa dufite, hari abandi bantu barimo bagisaba Imana, kandi icyo ukeneye Imana hari uwizacyaka kugira ngo ikiguhe. Buriya ubu nimba ukeneye amafaranga, hari uyafite, hari uwo yayahaye, itegereje kugira ngo ize kuyanyaga iyaguhereze. Kubera ko atayarinze, nibyo pastor yavuze, Imana iguhaye inzu uyigize iyawe, hari na cyamunara z'Imana bifitemo uruhare.
birakaze. atangira kumva ko umurwa wose ari uwe. Imana iramunyaga imujyana mu ishyamba. Nebukadinezari ajya mu ishyamba, ajya kurisha nk'inyamaswa, atondwa urume, umubiri urahinduka, icyubahiro yari afite kigira ute kimuvaho kuko yibagiwe. Rero ndashaka kuvuga ngo twibuke buri kintu cyose dufite ko twagihawe n'Imana. Twibuke buri kintu cyose tubona, twibuke ko ari Imana ikiduha. Noneho twongere tuyishake, twongere dusabane nayo, twongere tuyikorere ibyo gukiranuka kuko cyane ari byo Imana dushakaho. Nta rwego umuntu agezeho Imana itamuhananura ngo imukureho. Nta n'ahantu umuntu ari Imana itamukura ngo imugeze ku rwego rundi rwo hejuru. Bityo rero kugira ngo urame ku mugisha, kugira ngo urame ku ntebe uriho, kugira ngo urame mu rugo uriho, kugira ngo urame ahantu hose uri heza, nuko bisaba ko ugomba guhora wibuka iyahakugejeje, ukayiramya, ukayihimbaza, byaba na ngombwa ugatanga ubutunzi. Nge hari n'abantu babonye Imana ahaye ubutunzi kugira ngo bafashe nk'abaririmbyi. Urugero ugasanga umuntu Imana imuhaye ubutunzi ngo bafashe korari, ahubwo aragarutse arwanishe bwa butunzi, arimo aragenda butangamo reka mbyite ruswa. No mu nzu y'Imana zagezemo agahuye uruswa kugira ngo rwanye uyu, uruswa uyarwanye uyu, uruswa uyasebye uyu nguyu, kandi ubwo butunzi Imana yarabuguhaye kugira ngo buramye iki Imana. Hari n'abandi bantu Imana yazamuye, urugero ibajyana muri Amerika, abandi Australia, abandi turi mu Rwanda, Imana ibamugisha kugira ngo bazabere umugisha imiryango y'iwabo. Ugasanga amashuri atumye ajya muri Amerika ni mama we wamwigishije, agurishije inka ye, agurishije isambu ye kugira ngo umwana ajye ku ishuri. Ariko umwana agezeyo abonye akazi keza, abonye urugo rwiza, arasuzugura nyina arasaba isukari kandi afite umwana uhembwa miliyoni. Nyina arabura umwambaro wo kwambara kandi afite umwana ufite ya mafaranga. Umugisha Imana iduha harimo ibyacu, harimo gukorera Imana, harimo no kwibuka imiryango dukomokamo no kwibuka abandi. Uyu munsi rero hari abantu bibagiwe. Hari nk'umumama nigeze mbona hano mu Rwanda arira, tamazamo amakurira, kandi mu isi mwuka nareba Imana ikabinyereka ufite umuhungu uri hanze. Umuhungu yaragiye, yari umunyamasengesho, ageze muri Canada aribagirwa, ahinduka umusinzi. Nta faranga nyina abona, nyina inzira muvira, kandi umusore afite akazi. Ndashaka mbwira abantu badukurikiye, umugisha Imana yaguhaye, yahuguhaye kugira ngo ubere abandi umugisha. Yahuguhaye kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki ugire abantu runaka uhindurira amateka. Wikwirengagiza mama wawe nubwo yaba yaragukoshereje, wikwirengagiza umuvandimwe wawe. Hari n'abandi bavuga ati ngewe ibyo umuvandimwe wanjye yankoreye sinzamwibuka. Mfite ingero nyinshi ko twakira abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye. Hari undi mukobwa nzi yanze gushaka umugabo, arabanza arera barumuna be bose, arabarera, aranabigisha, bararangiza yanga gushaka umugabo. Barumuna be Imana ibagirira neza, baratabarwa, bagezeyo bibagirwa wa wundi wabishyuriye amashuri. Uyu munsi tuvugana ntabwo arashaka, ariko agahinda afite avuga ati nubwo ntarabona umugabo, ariko ndaburara barumuna banjye narabishyuriye, natakaje igihe cyanjye kugira ngo barumuna banjye bige. Ndashaka mbwire bene data rero dusangiye gucungurwa muri Kristo Yesu, ibuka na wundi wakugiriye nabi, ariko wibuke neza. Wibuke neza yaba yarakugiriye, wibuke neza. Uzi ko n'abantu bavuga ngo naba Kristo, ariko ukaba utamubaza ngo papa wo mu mwuka umweruka ryari. Yabaye umuvugabutumwa nibyo, yabaye umuhanuzi nibyo, ariko ntiyibuka se wo mu mwuka. Ushobora kutamuha amafaranga, ariko ibuka ko yakwigishije iryo jambo ry'Imana uri mubwiriza. Umubwira ati papa waramutse ute, papa umeze ute. Nabyo ntacyo bitwaye. Turibagirwa cyane, kandi ukibagirwa si byiza. Njya nkunda kubwira abantu ngo iyo utamenya aho uvuye ngo umenye naho ugeze, aho ushaka kujya ntabwo uzahagera. Joel rero abantu nibibuka ababyeyi babo, abantu bibuka abavandimwe babo, abantu bongere bibuke n'Imana yabahaye kagakiza. Hari ibintu bimwe ibyaha tudakora. Burya pastor reka nze nkubwire, ngewe nanyoye inzoga bita Amusteri. Amusteri ikonje iraryoha, ntibakakubeshye ngo icyaha kirabeshya, kiraryoha. Narayinywaga nkumva kabisa n'agacuko ku mutima kavuyeho. Washiramo kasere fayire ukumva noneho ubaye umuntu w'umugabo. Washira itabi none sigara ukumva urakomeye. N'urumogi narunyoye wanywa ukumva urakomeye. Ariko ibi byose kubwera kwibuka Imana.
ineza y'Imana, aho Imana yadukuye turabireba tukabibona nk'ibitariho, niko bimeze, tugakizwa kubera kwibuka aho Imana yadukuye n'ibyo Imana yadukoreye. amen. Ndashaka mbwira abantu rero ngo dukomeze twibuke ibyo Imana yadukoreye, ureke inzoga, ureke amagambo, kubwo kwibuka aho Imana yagukuye n'ibyo Imana yagukoreye. Hari nk'abantu nabonye rwose ugasanga ni umukristo mu rusengero arasenga, aruzuzwa, arabwiriza, ariko agatinyuka abwira mugenzi ngo Imana yansubije urihe, Imana yansubije urihe. Mwene data yaraguhaye iramwima, ejo yamuha nawe ikakunyaga. Ese waba wande uzi gusaba umuntu wimye? Birababaza, biragatsindwa n'Imana. Mureke twibuke ko turi abo Imana yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Dufashanye, nimba nagize intege nke, Pst nzamure, umuguze umwuka w'ubugwaneza, wibuke ko nawe aho ndi wari uhari. Wirinde kunshira imanza, kuko nitwibuka ko njya nkunda cyane iriya histoire, ariya mateka ya Yesu n'uriya mudamu wari wafashwe asambana. Itegeko ryariho ryari ryo gutera umuntu amabuye wafashwe asambana, ariko Yesu ahageze yibuka ko mubo yapfiriye n'uriya mugore arimo. Imbabazi ziraza, yandika hasi. Komanteri ziravuga, abantu baratubwira ngo buri muntu wese yasomaga icyaha akabona atuhugiye kumutera mu bintu bakwemeshano. Nitwibuka ko turi abakristo, tukibuka ko hari Imana yahadukuye, tuzasengera abapagani. Hari nk'umuntu uvuga ngo ngiye sinasengera uriya, ndamusengera se ndategeye cyane cyo kumara iki? Oya, turi abigishwa ba Yesu. Misiyo dufite ni ukwibuka misiyo Kristo yaduhaye, niyo gukura abantu ku bizaha tubasanganiza Kristo. Nitwibuka ntago tuzikakaza, nitwibuka ntago tuzirengagizanya. Njye nkunda Pst Ntambabazi, mu gihe cya COVID hari genda ciyemo mbura amafaranga, ntayo nari mfite pe, mutwaye mu modoka. Pst Ntambabazi ndamubwira ati Pst ntwaye imodoka nziza ariko nta mafaranga mfite. Sinzi ukuntu byaje, turimo twiganira gutyo, none tugeze imbere numva Ntambabazi arambwira ati nanjye nibutse ko hari igihe nabaga ntoya afite, ariko Pst nubwo tuvuye kubwiriza rero kandi turi muri kuguma mu rugo, hari umugisha Imana yampaye, munanyoreje udufaranga kuva hanze, ntutahe ngo uburare. Twageze centre, ndaparika imodoka, Ntambabazi aragenda araretira, arayama. Nimba yaributse ko nawe ari umugabo nanjye nkabo ndifite urugo, nawe dufite abana, nta kintu dufite turugaburira abana, kuko atise amafaranga maye pasiteri, aravamo ibirayi, aravamo ibyo kurya. Ntambabazi arambwira ati oya, reka njye no ku cyuma narisigajeyo duke, natwo nukureyo, ariko ugenda ukemura ikibazo ufite. Nukuvuga ngo kugira ngo tugirirane neza, nuko tuzibuka imirimo y'Imana yakoze ku buzima bwawe. Ndagushimiye Ntambabazi, imbere ya kamera ndagushimiye. Uri umupasiteri uvuga, njye nanga umuntu uvuga ibintu adakora rwose pe, ndabyanga, ariko uri wanyeretse agakiza. Muri COVID uzi muri guma mu rugo, icyo gihe n'amakara ntayo nari mfite, ntuye mu gipangu cyiza, ariko COVID nyine yari yafunze ibintu byose. Ariko Ntambabazi arangaburira uwo munsi, twarariye nejo turongeye turarya, nejo turarya. Mbwira na pasiteri ndavuga ati muri COVID aya mafaranga ubona ni Pst Ntambabazi, niyo mpamvu ubona yagusuhuje, kuko naramubwiye ngo hari umupasiteri nazanye, ariko yibutse imirimo y'Imana aratugaburira. Rero nitwibuka ineza y'Imana tuzafashanya, nitwibuka ineza y'Imana tuzibukiranya n'ibihe byo gusenga. Uzi ko iyo twibutse ibihe byiza bitwibagiza nikosa umuntu yagukoreye. Umuntu twarasenganye, twariyirijanyije, ari ugasanga uri umukristo ufite inzika mu mutima, ntiwibuka ko nige mwigeze muhimbazanya mu rusengero mukaramya Imana. Nitwibuka kubabarira bizatworohera. Yego die. Nitwibuka ibihe byiza Joel twagiye dusenga na yitatu twakoranye, Prayer Mountain twazamukanye, Kanyarira twasenganye, kubabarira amagambo yakuvuze bizakorohera. Nukuri nibyo. Kuba tutababarira cyane nuko tutibuka. Hari ibihe nubwo uyu munsi turimo dufitanye ibibazo, ariko hari igihe twasangiye icyayi turaseka. Ibuka ko hari igihe twasangiye icyayi tugaseka, wongere uce bugufi, umubabarira ataragusaba n'imbabazi. Reka nere kwiyarira ijambo Pastor ukomeze, ariko wankoze ku mutima, wankoze ku mutima mu gihe cyaguma mu rugo. Ndavuga ngo aributse, nanjye arahongera najya gufasha umuntu nkavuga ngo Ntambabazi yibutse, nanjye reka nibuke aho Imana yankuye, kugira ngo ufashe mwene se umwambike no kuzibuka Imana yagukuye. Kibuka ko wari kugusaba ipantaro, nawe hari igihe wabaye utayifite, ugafashwa n'abandi. Imana tugirire neza. Reka ndekeraho, ni byinshi. Arakoze cyane, agira ngo se nkukomerezaho, shobozwa byose na Kristo mpimbaraga.
kandi hari principe namenye, amahame namenye, uvomera abandi nawe azavomerwa, ubibira abandi nawe azabibira abandi. Yego. Uwikunda nawe nta wundi uzamukunda. Oya. Yego. Burya naravuze ngo iyo uvuze umuntu uba wivuze, iyo ubeshyeye umuntu uba wibeshye, iyo uvuga nabi igihugu uba wisebya, iyo uvuga urwo rwawe nabi uba wihemukira. Nuvuga ngo ineza y'umuntu icyo ukora kirakugarukira. Nagira ngo turebe ku ijambo rito tuse nk'abikomeza, n'akajambo yenda uri bwumve n'ijambo rigaragara muri Yeremiya ibice 232. Haravuga ngo mbese umwari yakwibagirwa ibyo arimbana, cyangwa umugeni yakwibagirwa ibye? Nyamara abantu banjye banyibagiwe iminsi itabarika. Numvaga ijambo twaritekerezaho. Nta mukobwa uzaremo gasakoshi k'abakobwa, haba harimo utuntu twose tumamo bagira isuku. Natwe abagabo dutwarira mu twigendera, ariko umukobwa harimo agasakoshi, utwo kwisiga, utwo ku munwa, utwo ku jisho, utwo ku matwi, cyo bita fondote. Mbega imirimbo barayigendana, kandi imirimbo barayihorana. Niyo bayihorana ntibajya bayibagirwa ngo ariko abantu bibagiwe Imana. Tuvuga icyanga ku magambo y'Imana rero. Nuvuga ngo ntitwagombye kwibagirwa Imana mu buzima bwacu. Ntitwagombye kwibagirwa Imana mu buzima bwacu bwa misi yose. Rero kwibagirwa, kuba warashubije ukibagirwa, bigutera kunyagwa ibyo ufite. Inama twabagira ni uko bagomba kurinda ibyo bahawe, bakabirindisha ibintu bitatu. Cyane kubirindisha gukiranuka. Yego. Kabiri, kwita ku bakene n'imfubyi n'abadafite kirengera, ugasora mu mibabaro. Gatatu, guhora uri imbere y'Imana wiyeze utungana. Ngira ngo niba ari umushumba yakirenzaho, niyo nama twabagira. Nta bindi wabirindisha, ntiwabirindisha bombe, ntiwabirindisha kwirirwa uvuga ngo ndasenyagura ndatwikagura. Oya, kuko ibyo avuga ni ukuri. Hanze hari abanyeshyari, hanze hari abifuza uwo mwanya, hanze hari n'abashaka kutanabaho. Kuko wibuka amagambo agaragara muri Nehemiya bice 10 haravuga ngo nuko Sanibalati na Tobiya bumvise ko haje Nehemiya, ngo bose bararakara kuko haje umuntu ufitiye akamaro Abisiraheli. Ngo arakazwa nuko batangiye gutaburura amabuye bayakuramo n'ibishingwe. Hari abantu bashimishwa no kubaho nabi. Rero iyo udasenze Imana babakongera imbaraga z'ubugambanyi, nta n'Imana ikurinda, ikintu bazagiterura. Tubirindishe kubaha Imana, ibyo wakuye ku Mana ubirindisha Imana. Ufashe imfubyi, abakene, ababaye, unasenga, kandi ya ntebe wicayeho, ka kazi ufite kabibendera rizamuka imbere y'Imana ishobora byose. Murakoze n'abakirenzaho. Mbere yuko agira icyo arenzaho, kuko ari buze kukirenzaho, ahita nadusengera tugana ku musozo. Hari umuntu uri kureba kino kiganiro ushobora gushaka kukuvugisha, nubwo turi buze no kuzandika, ariko tanga nimero ya telefone kuko ntabwo tukugarukaho. Nimero yanjye ni 0782554028. 0788554028. Ariko pastor, hari akantu wigeze uvugaho, umuntu yigeze akambaza mu minsi hashize nk'iminsi 2. Arambaza ati ariko Joe, wazatubarije abapasiteri niba wenda nzakibaza mu bindi biganiro niba bizafata ibintu birebire kugisobanura. Isanduku y'isezerano y'Abisiraheli yagiye, tuzagisubiza ku kindi kiganiro. Ubundi isanduku y'isezerano nzakubwira igihe yagendeye, nta niyanagarutse, nta nihari. Nababwiye ko bayizanye barakubeshye, hari igihe yagendeyemo. Hari igihe yagendeyemo, byo tuzabiganira. Ariko umuntu uzi gucukumbura azancukumburire, ambwire bavuye i Babuloni ko iyo sanduku bongeye kuyibona. Usaba gucukumbura, cyo tuzakiganira twitonze, tunavuge n'impamvu isanduku yabaye disappear ntiyongera kugaragara. Ahubwo isanduku ikagaragara iri muri Kristo Yesu, kuko yaje ari we mutsima, ari we yamanu, aza ari we wa mategeko ya Mose aje kuyakuraho, noneho anaza afite n'inkoni y'ubutware, inkoni yo kwicara ku bwami. Ibyo tuzabivuga. Murakoze. Murakoze cyane. Nsize nteguye ikindi kiganiro. Pastor, hari ubutumwa cyangwa inama ya nyuma mwatanga, ubundi mugatanga nimero ya telefone, mukanadusengera tukagana ku musozo. Reka mbashimire cyane kuba twabahamagaye mukatwitaba, mukabasha gukora irivuga butumwa. Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bayo bayikorera, ibahereza umugisha. Nimutagwa isari muzabona umusaruro w'ivuga butumwa mukora.
njye numva nta kindi nakongera ku cyo umubyeyi yavuze gusa Dawidi yavuze amagambo akomeye cyane avuga ngo nibutse iminsi ya kera nibuka n'imirimo yawe nkuramburira amaboko. navuga ngo niwibuka iminsi ya kera handi wararaga hanze Imana ikaba yaraguhaye inzu bizagutera imbaraga zo kujya kuramya Imana mu rusengero. niwibuka ko waburaraga hari igihe wabayeho utambara, hari igihe wabaye urwaye ariko uyu munsi ukaba uri muzima, uzahora mu nzu y'Imana urambura ibiganza. aravuga ngo nibutse iminsi ya kera nibuka n'imirimo y'amaboko yawe bintera kukuramburira amaboko. aravuga ngo ni umwami. Dawidi ntago yigeze yibagirwa. rero natwe nitwibuka iminsi ya kera twarimo, ubuzima twarimo, ubutayu twarimo, ubushomeri cyangwa amazina runaka dufite, Imana ikayadukuraho, bizadutera imbaraga zo guhora tuba mu nzu y'Imana. Dawidi yaravuze ngo njyewe nzaba mu nzu yawe iminsi yose. niwibuka imirimo y'Imana, ukibuka ibyo Imana akoze ku buzima bwawe, igihe cyose uzahora uyikorera neza, uzakorera neza inzu y'Imana. ntuzibagirwa umushumba wawe, ntuzibagirwa umuryango wawe, ntuzibagirwa n'abandi bakiri inyuma muri bwa buzima wavuyemo, uzabafasha. Imana duhana umugisha. rero nimero yanjye ni 0783418783. reka dusenge Imana. Utarasenga gumana iyo mikrofone avuze ijambo ndaryumva. Dawidi ajya gupfa yarahamagaye ngo Salomo mwana wanjye jya wibuka Imana ya so. urumva ko yabigenje nawe ngo jya wibuka iyo nakoreraga nawe abariyo. aramubwira ngo ibindi byose uzamenya uko ubigenza. ariko ahandi ambwira ati iby'urusengero narabyiteguye bikubane bicyo ubishake, ariko Dawidi nako Salomo mwana wanjye ujye wibuka Imana ya so. iyo nakoreraga ari uzajya ukora. urumva ko buri gihe nuko utibagirwa. nagira nka kongera ko yaravuze ibintu biryo yamwibutsaga Imana. yes ajya uko Dawidi yakoreraga Imana na Salomo ayikuri. urumva rya jambo kutibagirwa. nari ntangiye gutekereza ibintu byinshi cyane. tuzagaruka reka dusenge. n'ukuntu abantu amafaranga Imana yaba bakajya kuyasambanisha aho gukora umurimo w'Imana. tuzareba naho buriya uzategura ikiganiro tuvuge ingaruka zo gufata ibisubizo ukabikoresha ibyaha. yego Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye. twari imbere ya kamera y'Iyobokamana TV tuvuga ijambo ryawe. ntabwo dusoje ijambo ryawe, rirakomeje. turasabye ngo nyuma y'iri jambo urerekereshe imbaraga z'umwuka wera buri wese ukurikira iri jambo kuri kamera y'Iyobokamana. turasabye ngo ubwiza bwawe, imbaraga zawe zigendagenda inyuma y'iri jambo. umwuka wera yibutse buri muntu wese inzira akwiye guhagararamo, uko akwiye kwitwara kugira ngo atanyagwaha umugisha wamuhaye. mwami Imana yacu, dusabiye imbaraga buri wese wari warateshutse inzira zawe, kugira ngo nyuma y'iri jambo yongere asubizwemo imbaraga, yongere akora ibyo gukiranuka, kugira ngo ubwo uzagaruka uje guhembera buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze, mwami bazabona ingororano z'ibyiza bakoze. twamenye ko igihe cyawe cyo kuza kigiye kugera. turasabye ngo mwami ukomeze ukangura imitima ya buri wese wakumenye, kandi n'abatarakumenya nibumva iri jambo bongere bakanguke. izina ryawe rirusheho gushimwa no guhabwa icyubahiro. gusenga no gusaba kwa rukwanjye, gukora kose tugutegereje mu ijambo ryawe, uhere none n'iteka ryose. amen.